yesi ashimwe waramutse neza uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe ukubera umunsi mwiza urakoze ko wemerewe ko dufatanya uru rugendo rwizira bury'imana mu mitima yacu niby'agaciro biradukwiriye twebwe abari muri kirisito Yesu. cyangwa Mwuka wari wo kuguteza iyo nyota yo kuribamo umunsi ku munsi birenze aka kavidewo gatoya dukora birenze aya magambo makeya dusoma ariko ukagirira imana inyota umwuka wera nta kabuza azakwigisha byinshi kandi uzaryoherwa n'ijambo ry'imana uzarenga urwego rwo kurisoma usinzira uzarenga urwego rwo kurisoma utaryumva ahubwo Mwuka wera azakumurikira azarimurikamo ubashe kurisobanukirwa riguhindukire ubuzima imana ibiguhere umugisha turimo turasoma mu gitabo cy'ubuvuzi bwa isaya tugeze ku gice cyaho cya mirongo itatu na kane ngo mwa mahanga mwe nimwegere hafi ngo mwumve mwamwoko mwoko mwe nimutege amatwi isi niba yuzuye byumve ubutaka n'ibimera byose nabyo byumve kuko uwiteka arakare ya mahanga yose akaba afite ingabo zayo zose umujinya yarabarimbuye rwose arabatanga ngo bapfe intumbi z'ingabo zabo zizajugunywa hanze umunuko wazo uzakwira hose kandi imisozi izatengurwa n'amaraso yabo harimo gupfa bukabije harimo ibyago bikabije mwa mahanga ni ugira hafi ngo mwumve mwa mwoko mwenyine amatwi, isi ntibiyuzuye byumve ubutaka n'ibimera byose nabyo byumve kuko uwiteka arakareya mahanga Uburakari bw'uwiteka bwabyara ibintu tutabasha kumenya hari umunsi ubuntu turimo uyu munsi buzarangira ku isi ku mahanga ku bantu banze kumvira imana ubuntu bwavaho imbabazi zavaho zigasimburwa n’uburakari bw'imana igiti mu burakari bw'imana butatu uriho uyu munsi aba ari muri Yesu w'iyeso uko bwashyizwe kuri yesu igihe yapfaga ku musaraba ariko hari umunsi ubu buntu turimo izi mbabazi zirimo bizaba birangiye mu minsi ikaze y'urubanza iminsi ikaze yo gusukwa k'uburakari bw'uwiteka n'umujinya w'uwiteka rimwe na rimwe iyo tubivuze abantu bumva bitavugwa ariko ntibyakubwire ko yaba ibiri yanditsemo imbabazi n'ubuntu n'urukundo ni nayo yanditsemo umujinya n’igihe cyo guhana n'igihe cyo guciraho isi urubanza byombi birimo ariko uyu munsi ubwo ucyumva nk'ugihumeka hitamo kwinjira muri ubwo bumwe n'imbabazi z'imana zitangaje ngo ingabo zo mu ijuru zose zizacikamo igikuba n'ijuru rizazingwa nk'umuzingo w'impapuro kandi ingabo zaryo zose zizaraba nk'ikibabi cy'umuzabibu cyangwa icy'umutini uko biraba bigahunguka nuhiriye inkota yanjye mu ijoro irahaga none igiye kugwira muri edomu n'abantu navumye ngo ibahane edomu birashushanya abanzi b’Imana bose nk'inkota y'uwiteka inyoye amaraso ibyo buhijwe n'ibinure n'amaraso y'abana b'intama n'ihene n'ibinure byo ku mpyiko z'amasekurume y'intama kuko uwiteka agiye kwitambirira igitambo ibosira Bosira nawe ngo hari umudugudu ukomeye wo muri idomu akica benshi mu gihugu cya idomu rimwe na rimwe iby'ibitambo niby'intambara ubwo byavugwaga kimwe nk'uko aha ngaha birimo bivuga agiye kwitabira ibitambo ariko ni intambara zikomeye zabaga zihagurukiye aya mahanga twagereranya n'abanzi b'imana uyu munsi dukomeje ku murongo wa karindwi imbogo zizamanukana nabo kandi kandi n'amapfizi ingabo zikomeye imbogo zizamanukana nabo kandi bimasa bizamanukana n'amapfizi igihugu cyabo kizasinda amaraso numukungu wabo uzabyibishwa n'ibinure kuko uwo munsi ari uwo guhora kuwiteka n'umwaka wo kubitura inabi bagiriye isiyoni imigezi yaho zihinduka ubujeni gwaho uzahinduka amazuku kandi igihugu cyaho kizahinduka ubujeni bwaka ntawe uzakizimya ku manywa na nijoro, imyotsi yacyo izacumba iteka ryose kizahora ari amatongo uko ibihe biha ibindi kandi ntawe uzakinyuramo iteka ryose muri ya nimagambo arimo gucirwaho iteka kwenda kugera no kwa sodoma na gomora dukomeje kuri cumi na rimwe ngo ahubwo inzoya n'ibinyugute nibyo bizaba bye nacyo niyo magambo abantu bazashira ibinyamaswa cyangwa inyamaswa zihigarurire ngo ibihungira n'ibikona nabyo bizakibamo azahageresha umugozi ari ariwo mivurungano natwe imazi ariyo gusigara ubusa bazahamagaza imfura z'icyo gihugu nzimi ku mwami ariko ntayizabihari kandi abatware babo bazaba bahindutse ubusa amazu yaho n'inyumba azameramo amahwa n'ibihome byaho bizameramo ibisura n'ibitovu hazaba ikutiro ry'ingunzu n'imbuga y'imbuni ibi bintu turiya tubibona mu bice byabayemo intambara ukabona ibyahoze ari amazu meza byabaye amatungo hameze ibiti bitagombaga kumera mu mijyi mu mazu n'ahantu habaye intambara ikomeye nibyo turimo gusoma ahangaha uwiteka aza ahora aya mami yarabaga yahagurukiye ubwoko bwayo ariko nanone bishobora kugeranywa n'igihe cya nyuma cyo guciraho isi urubanza inyamaswa zo mu ishyamba zizahahurira n'amasega n'ihene z'ibikomo cyangwa ihene z'ishyamba izahamagarana na mugenzi wayo kandi ibikoko bya nijoro bizahibonera uburuhukiro bihabe aho niho impiri izaremera icyari itera amagi iturage ibundikire kandi aho niho zasakabaga zizateranira iyi ngiyi n'ingabo yayo ni ukuvuga ngo abantu bazavaho ibikoko bihigarure kandi turabiboneye ahantu habaye amatongo ibikoko birongera bikahagaruka ahoze hatuwe y'abantu batagihari baba barahunze baba barishwe ibikoko birahigarurira imana iturinde ngo nimushake mu gitabo cy'uwiteka musome nta kintu na kimwe muri ibyo kizabura nta kigore kizabura ikigabo cyacyo kuko uwiteka ariwe ubitegekesheje akanwa ke kandi umwuka we akaba ari we ubiteranije yara yahafindiye ubushindo n'ukuboko kwe niko kwa kwahabiganishije umugozi bizaba byene cyo bihabe uko ibihe biha ibindi ibi byago bizaba bivuye ku witeka azaba yabyemeye bihabye

yesu aracyari kandi utinyuka nababwire ko hazabona iminsi y'urubanza yewe hari abantu bazabana n'imana mu ijoro mu bugingo buhoraho hari abantu bazarabwa ubugingo buhoraho ariko hari n'abantu bazajya mu irimbukiro banze kwizera kirisito muri none iki ubutumwa bwiza buvugwa mu ndimi zose hirya no hino no kugira ngo abantu bimenyeho icyaha bamenye ko badafite imbaraga zo kwikiza bahindukire bizere kirisito bakizwe bigiremo uruhare imana igira ikintu ishyira ku mutima wawe nawe yemerere umenye icyo ukwiye gukora muri uwo murimo wihutirwa wo kwamamaza ubutumwa bwiza kuko hari iminsi y'urubanza hari iminsi iteye ubwoba izaba aha ngaha ku isi reka twitegure tumenye ko kirisazaga twari kutwaritorera duharanire kubibwira benshi bashoboka bigiremo uruhare mpande umugisha urakoze kuba mu ijambo ry'imana ugira umunsi mwiza